Ikiganiro Minisiteri y'Uburezi iherutse kugirana n'itangazamakuru, Minisitiri w'Uburezi Dr. Uwamariya Valentine yavuze ko hari bamwe mu barimu bigisha mu mashuri y'incuke mu bigo bya Leta bagiye gushyirwa ku rutonde rw'abakozi ba Leta bakajya bahembwa na Leta. Tunishimira yuko byibuze guhera uyu mwaka abarimu bo mu mashuri y'incuke bemerewe noneho kujya ku rutonde rw'abakozi ba Leta bakagenerwa n'umushahara. Ubundi wasangaga ari ababyeyi bishyira hamwe bagafasha mwarimu. Ku barimu bari basanzwe bishyurwa n'ababyeyi, ngo iyi ni inkuru nziza. Uretse no kuba Leta izirikana agaciro kabo, ngo hari n'izindi serivisi bagiye kungukira muri uku kuba ku rutonde rw'abakozi ba Leta. Leta ni umubyeyi pe, bakoze turabashimira kuko ni ikintu gikomeye ku barezi b'incuke. Inguzanyo urumva twahemberwaga kuri banki byo. Bakanga kuyaduha ko amafaranga yazaga atinze. Abarimu ba Leta bafite ubwishingizi ariko twebwe ntabwo twabugiraga. Buzahindura byinshi ku buryo salari ituma umuntu agira morale, tuzata dufite morale n'abanyeshuri tubashe kubazamura cyane. Bamwe mu babyeyi bari basanzwe bishyurira abana babo mu mashuri y'incuke mu bigo bya Leta bishimira kuba Leta yabatekerejeho, bakavuga ko ibi bizatuma n'ab'amikoro make babasha kohereza abana ku ishuri. Nyine twahereye kuri bitatu mbere, ariko ubu byari bigeze ku mafaranga 8, ariko benshi yabagoraga. Kuba rero itangije ku bana bato byatuma n'aba bana tugira batoya babasha kuza muri garidiyene kuko baba bigira ubuntu Leta ibasha kubishyurira. Hari byinshi twajyaga duhura nabyo, tugahura n'imbogamizi zijyanye no kuba twakwishyurira abana, ariko ibyo ngibyo ni ibintu bije bitworohereza. Bamwe mu bayobozi b'ibigo bya Leta bifite amashuri y'incuke bavuga ko kuba abarimu bigisha mu mashuri y'incuke bagiye kwishyurirwa na Leta bizatuma batongera guhangayikishwa n'ibirarane by'imishahara wasangaga ibigo bibereyemo abarimu. Twabyakira neza cyane kubera ko hari nk'ababaga bananirwaga burundu, none ugasanga umwarimu aramara ukwezi kumwe, abiri, atatu atarabona amafaranga. Nkuru tukiyumva minisita w'uburezi amajije kubitangariza abanyamakuru, byatunejeje cyane kuko twabonye ko hari uburyo bigiye gufasha abana ndetse n'ababyeyi. Gahunda yo gushyira abarimu bigisha mu mashuri y'incuke ku rutonde rw'abakozi ba Leta ku ikubitiro iratangirana n'abarimu 580. Minisiteri y'Uburezi ivuga ko buri mwaka hazajya hagenda hongerwamo abandi. Mbabazi Dorothy, i Kigali.